ambe hano muniba ngo muri nyungwe bameze neza bafunze mu bwe okay nabasize gabiro gital gabiro gital gabiro gita na musize arimo ari kumwe na ruti ruti joel yes batuje ari ya ibusanze muri hotel nyungwe yes aniho bari yes niho bari bari hari muri hotel nyungwe namwe mucheyo mufateneza ariko ntabwo bari kureza amabwiriza ya ye bambwiye ko bari muri hotel akosidensi ko ari muri nyungwe yes bari muri hotel amale ibusanze okay bameze neza bafunze bameze ariko inokore bikoma eh akone kamubwiza kuri nicize wani bosi njya mbona kwirebesha eh ahubwo wowe muri iyi minsi usigaye ndebera kutamuhaga noneho hari ukuntu hari ukuntu bosi akwirebeshwa noneho nkumva imifungire bosi sinari imana wowe nuva muri kano kazi ukagenda niyo ndi kukubona mu gahunda ariko mbabarira nkore ora amafaranga none ngo ntagikwe ubundi promotion amari ibintu byarabavanze promotion ikurikira mabuza se bona tishira nabana babuza gusa promotion ikurikira niba atakuzamura niba atakuzamura cyangwa bakaguha urabona kuri abagenje bari ababanje dukorana eh kuko twe je na gite ko tufite dosiye nyinshi cyane twebwe nta n'icyizere badufitiye ubanza no mu buyobozi ntabwo batuzi ni Friday flight indege hejuru kabisa mwubahwe mudukorera byinshi tubana namwe tuzashobora no gushima ngo tusoze ntago twavuga ko muri abakozi murenga kuba abakozi mukaba bavandi muri ba manager kwanza oh ba manager muri ba manager nje ni suri za festine niwe mukobwa wanje mfite mu rugo kangera kasuza abanje festine abakozi bo mu rugo mubabyutse mubazi wose ari abarya hari ukuntu abakozi bo mu rugo ngo batajya bareba TV ngo urabona ngo ubyukuri butunganya abana kandi ni byiza kuryama kare ni byiza gutunganya abana ariko ni ukuvuga ngo wababyutsa gusa ariko ikindi kintu nababwira bo abakozi bo mu rugo murabana beza bati muzaje mwirinda kujya kumviriza data bujana mabuja mwambaye kuteri dore zivanye mu gozi uvuze ngo iki eh bakunda kuviriza oya iyo bagiye guhabwa amabwiriza y'ukuntu bari bukore akazi ko mu rugo hari imico mibi bagira yo kugenda bambaye kuteri kumva kumviriza rero ushaka kuvuga ibintu icyo bivuga ni kumviriza ibintu biri ko kwa nyagasani none se ko baba muri anexi waje kumviriza ariko se wowe wowe vipi za wowe vipi za we mako umukobwa urumva umukozi wawe w'umukobwa babarirwe umusize muri anex babarirwe umwaka umwe umusize hehe muri anex umwaka umwe bamutera inda noneho reka nkareke aha muri uru rugo jereka ni suruza banje uretse muri uru rugo ufite bangayo babiri anireka kumbwira turi mu rugo witwa mujeri uretse rahab turi mu rugo yewe nawe uretse gatoro bibisoso turi mu rugo ngiye na nita gahunda baraduhaye akazi tufunze mu bo bapa kujyana ngo urera abana ngo iki bakora amasuku ngo te bakansiga annex nabiburana ugomba kuza annex induja annex buriya uva mbabwire buriya mujya mwigira ngo mwe murarya inyama nyuma ngo umukozi ngo we nabwo arya inyama niwo bazibanza yes niwo bazibanza kandi ubundi umukozi wo mu rugo umufashe neza cyane nta muntu mwiza nkawe sasa sasa iki yanini aba manager banje abo babiri nabababwiye n'umugeni na Rahabu merci beaucoup kabisa ba manager ngurugo nkavuga ni kabisa mira abantu babata yewe umuntu ushaka gusuhuza iyo nahari nta kibazo mbafite basi ko ibintu byose biri abantu ushaka gusuhuza bakoze kano kazi ariko babaye n'abagabo harimo umuntu witwa Bokungu Bokungu igikondo arabizi neza umuntu witwa Katauti yaranarunguye ameze neza karagatata kundi ngurugo akubita kanzi yose gahuza gutekera gucya mu kamera gucya
Nongeye kubasuhuza abakunzi b'isi tubanamo ni igihe kinini cyari gishize ntavugana namwe ntaganira namwe ku byerekeranye na Friday Friday. Ni iminsi yatambutse hari byinshi mwabonye, hari byinshi mwumvise, hari amakuru agiye atandukanye mwagiye mumenya. Harimo kurongora kwa Chita Magic muramumenyere cyane mu kwigana amajwi y'abahanzi, harimo gufungwa kwa Olivier Kwizera ha bivugwe ko yafunzwe afurikurikiranyeho gukoresha ibiyobyabwenge. Ayo ni amakuru yose aranga ino weekend isoza tariki ya 5 z'ukwa gatandatu 2021. Aha iki tuzanye hano no kugaruka ku byabaye bibereye muri Friday Friday ya iyobowe na Anita Pendo Gitego ndetse na Bisoso ibera kuri RBA buri wa gatanu usoza icyumweru kuva saa yine n'igice kugera saa sita n'igice z'ijoro. Ni byinshi bitandukanye bagenda batwereka, ni byinshi bitandukanye tugenda dukunda kuko baba babitwereka babyishimiye bigatuma natwe turyoherwa nabyo. Iri joro baraye bagaragaye mu mwambaro w'abakozi bakora mu rugo, bagaragaza imvune nyinshi bagenda bahura nazo, babashimira byinshi bagenda bakora nk'abita ku bana tuba twasize mu ngo iwacu. Benshi murabizi ibyo bakora, benshi bita ku ngo zacu tuba twasize, benshi badutegura ibyo kurya, benshi baradufurira, bya bindi byose muzi bakora. Iri joro rishyira uwa gatanu z'ukwa gatandatu 2021 ngitego ndituta ndetse na Bisoso bongeye kugaruka mu uwo mwenda, bongeye kugaruka kuri bano bantu. Nizera hari benshi muba mutayibonye, tuba twagarutse ku mashusho ya bimwe mu byibiba byaranze kino kiganiro kubera tugikunda, kubera tugifana, natwe tukifuza kubibereka ibiba byabacitse. Iyi ni isi tubamo, ni isi tubanamo. Mukomeze mukurikira amakuru atandukanye atambuka mu binyamakuru bitandukanye bikorera mu gihugu cy'u Rwanda. Hari amakuru menshi mukeneye gusoma nkawe wagiye muri weekend, hari byinshi ukeneye kumenya nyuma yo kuva mu kazi. Nimba wakunze ibyo dukora ntiwibagirwe gukora subscribe. Isi ni iyi ni isi tubanamo, nahuta, bye bye.